Iyo bigitangira birakugora. Iyo ugitangira ariko ukizemo birakugora. Ariko nta gihe na rimwe byigeze bingora ku rwego numva ko ngomba kubivamo. Rero amagambo yo barayandika. Zofuri ko ntazo njya ngira mani. Mandi kwihigira amafaranga izofuri ntago njya nzigira. It was not good. Ntago nigeze mbikunda. Koko nyine umuntu agira personal life yewe. Like nago bivuze niba umuntu muri inshuti nguraje umuguye uramutunguye ni ibintu nyine bitari class byite gutyo ni ibintu nyine yasanzwe bwasanzwe mvuga navuga wenda ok tufate nko muri salo ubwo tuvuge kuryo n'ubundi ni inzu tuba turimo si muri salo hari na show yo muriri hari n'iyo muri dushe bo izo zo muri dushe no mu buriri nyenda mututse kuko nzi ko ibintu byanjye birebwa n'abantu bakuru nta mwana urimo nkeneye kujya gusobanura niburi umuntu mukuru rero ufite mu mutwe akora neza utabuzemo ikintu na kimwe ukabona umubyinyi ukamwita indaya imagine ntuzigera ubyara ese nubyara umwana wakawe umubyinyi azaba ari indaya nyine abantu ntabwo ntabwo nkunda abantu bafite mu mutwe bameze nk'aho wagira ngo ntibakura kajya ngo nabana nyine ndimo ndabwira akazi kanjye ni ukubyina tandukanye no kuvuga nta n'ubigeza ngura like wenda niba ziko yaba yaranguze ubwo ndindaye na kibazo ariko mugezi katigeza ngura anyita indaye ateze ariko ni ubushake bwawe ururimi ni inyama yigenga cyangwa se ubwonko bwawe n'ubwawe bukoresha icyo ushaka n'abantu numvise bavuga ngo hari umuntu gukoresha ubwonko bwe wagira ngo aratoneka rero ubwo bantu rero bameze nk'aho wagira ngo baratoneka ariyo bakoresheje ubwonko bwabo Welcome once again, ladies and gentlemen. Nkuko bisanzwe uburyo tuba tufite ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye nizere ko kandi wamaze gukora subscribe kuko tuba tugufite ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye mwibutse ko kandi uri kumwe na TGP Entertainment by'umwihariko TGP Rwanda akaba ari nawe uri gufata ayangaya aya mashusho uba uri kureba uri kumwe nanjye rero Rodman Makangaza biri ku isoko wa KNZ abashimisha ndetse n'andi menshi cyane nizere ko kandi wamaze gukora comment ndetse na share kugira ngo tuzajye tukugezaho ibiganiro byiza kabisa biryoheye amatwi ndetse n'amaso ngira ngo uyu munsi muramubona muramuzi abatamuzi uyu munsi mugiye kumumenya kuko ni umustari uzwi cyane ngira ngo aratangira atwibwira maze ubundi ibindi tubikomeze nyuma tangira wibwira abadukurikiranye for dancer ayo mazina yakomora he fofo rituruka ku izina ryanjye foibi dansa ubwo ni titre y'akazi dansa ni titre y'akazi ni ukuvuga ngo mu buzima bwa buri munsi ikintu kikwinjiriza cyangwa se ikintu kikubeshejeho ni uko uri umubyini yego tujya tubona hari ababyina ku ma stage hari ababyina mu ndirimbo hari ababyina ahantu hagiye hatandukanye mu makwe wowe ubyina he byose hose aho abantu ni hose ndahari Nubwo ngo wowe namwihariko ufite runaka Oya njya aho ntumiye hose kabisa ndabyina Nubwo ngo ufite na groupe cyangwa se kuri ubyinamo cyangwa ubyina ku giti cyabo Alo kabisa Kina njyenye Ubyina wenyine ni ibintu byumvikana cyane Kuri ubu ngubu rero Fofo Dancer twagusuye Ngira ngo hejuru ndabona wifunza akagofero keza cyane sinambarinete biranajyanye Wabiguriye hamwe Oya, nabiguze bitandukanye. Ugeranyije n'inkangahe wambaye ku mutwe. Ntabwo njye nambara ibintu bihenze cyane. Ariko nta n'ubwo nibuka igiciro nabiguze. Ariko bimaze igihe. Wabiguriye mu Rwanda cyangwa ni hanze y'u Rwanda? Kenshi se. Kuko rero ntakunda kuba ndi na kubera ko mpari ikimaba cyane kubera ko muri iki gihe nyine cya korona nibwo mpabaye cyane. Rero ubwo n'ubundi aho nkunda gukorera muri Kongo naho mahira. Uvuga ngo uhahira muri Kongo cyane. Eh naho mahira cyane. Ni uvuga ngo nawe wavukiye mu Rwanda cyangwa se wavukiye hanze y'u Rwanda nko muri Kongo. Uvukire mu Rwanda kazi kabisa. Fofo Dancer avuga indimi zingahe? Avuga indimi zingahe? Eshatu. Izihe ni izihe? Kinyarwanda, Kiswahili, English. English. Umuntu ashaka kuvuga ngo tugende mu mugi mu giswahili yavuga gute? Tugende mu ville. Kubanje guseka. Nuko bitangaje kumubajije ngo mbivuge. Umeze nk'umuntu ushaka proof nyine igaragaza ko nzi kubivuga. Oya, hari igihe nk'umuntu ashobora kuba ari kure ikiganiro akavuga atari kubura uriya muntu atubeshye.
nyine ugahita umwemeza kugira ngo abone ko ubizi nyine neza ni ukuvuga ngo rero mu minsi ishize nigeze kubona ikiganiro hari TV yari yagusuye ikugwa gitumo bira usanga utigeze ubyishimira it was not good nabo nigeze mbikonda koko nyine umuntu agira personal life yo like nago bivuze niba umuntu ngumuri incuti nguraje umuguye uramutunguye ni ibintu nyine bitari class byite gutyo ni ibintu nyine si byiza muri make ndamugize bishimisha nago byanshimishije ahuwe ndi yaza kuvugisha mbere akubwira ati tujye kuza kureba witegure bigende gushya na gutya wari kubyakira byari kuba ari byiza just nyine umuntu muravugana ukamuha karibi wawe nago uko byamera kose nyine iyo uri mu rugo uri mu buzima bwawe bwite can you imagine nyine ari wowe baje bakagwaho umuntu ni mu rugo wawe ubundi bizi ahantu igeze baravugana rero nago ari ibintu byiza kuza ukagwa ku muntu wenda gusura nta n'ibintu byumvikana ariko byibuze udacanye kamera kazi ukavugana n'umuntu ukayicana rwa kubwiye ni ryari nk'umuntu mwamuri incuti cyane mushobora kuba banzi cyane byabyatewe n'iki byatewe n'uko nyitwayo tu ni ibintu byinshi bishobora kutugonganisha cyane cyane ku kintu kerekeranye n'akazi kanjye umuntu atwashwana ku bintu byacyanye n'akazi kanjye kunyicira akazi byo kuko ni ibintu biba biri kuntunga rero niba ndi mu kazi umuntu akanyicira akazi byo numva ari ikintu gishobora gutuma nshwana n'umuntu burundu kuvuga ngo for four dancer twamusanze iwabo mu rugo ufite umugabo no ndacyari ku isoko ndavuga ngo nawe udacyari ku isoko uri single and searching cyangwa se uri single gusa I'm not searching. Wagendera kuki ugendera kuki kugira ngo mukundane cyangwa se wagendera kuki kugira ngo umuntu akubere umugabo ntacyo ni isuku urukundo rwizana iyo byajemo imibare ubwo nta rukundo rundi rurimo birizana nyine ugashiduka kunza umuntu nyine nta kindi kintu mvugendera nigeze kumva amakuru yuko ubyinira abagabo muri kumwe mu cyumba cyangwa se muri kumwe ahantu mwenyine ibyo bita private dance ibyo bintu nibyo urabikora Yeah, I'm a private dancer, online dancer, public dancer. Public yoni mukabari bisanzwe cyase muri hotel like ahantu hari abantu benshi. Online ni ku telefone, mubyina kuri online ni ku telefone video call. Private rero ni ukunsange wanje aho nkazi wawe akubyinira. Yeah, abari show z'ubwoko butatu nyaka kunagenda na posting kenshi. Abari yasanzwe bwasanzwe mvuga ni navuga wenda okay tufate nko muri salon ubwo tuvuge kuri cyo n'undi ninzu tuba turimo cyo muri salon hari na show yo muriri hari niyo muri douche bo izo zo muri douche no muri no mu buriri ni sex dance bako nkora sex dance na striking asanzwe abari mu striking cyase binavanze mu kuntu ariko nyine urabyumva ko nko muri salon ntago ntago hazamo ikintu kiri sex ko like urumva ko n'imyenda byaba binatandukanye ngo ushobora kubyinira umuntu muri kumwe no mu buriri apana nge nawe turi kumwe mu buriri kuko ubwo buriri bwa bay stage yange nange ndimo ndabyina kandi ntago we n'umukiriya mujyana kuri stage kubera iki mutajyana kuri stage se we nawe kubyina ni ngwatira abishatse aramutse abishaka aho kugira ngo umubyinire yicaye gusa reba wenda akakwegera mukabyinana ntage nuko ake ngwatira ntagire muri kind of dance mbyina gurero stage mba ngomba kuba nyiriho ngiye ine kuko ninge mubyina ubwo niba ashaka ko mubyinye ngo ndabo mukiriye ubwo ngo wakazi kawe no kubyina nago nago ugomba kubyinana n'umuntu yane ninge mba ndi kubyina nyine nago bizamo kubyinana nawe kazi ibi nyine ni uburyo bwo kwirinda mako ndabizi neza ko turabantu I'm priest turabantu bakuru so rero ni ibintu like yituvuze ikintu kiri sexy ikintu kiri attractive kugira n'icyubuntu kubona kiratrakira kwa tractor byatatu nitwa rero okay
kumera nk'umujya kure ho gato basitse byite gutya. Ni ibintu byumvikana cyane. Kuri ubu ngubu rero wenda bimwe na bimwe birafunze. Wenda akunda kugina mu kabari, kugina muri public ariko ubu ngubu kubera ikibazo cya COVID-19 birafunze. Ubu ngubu bayeho gute? Nge ndakora banubwiye ko nkora online na private ngundi kuzikora. Nago nubundi na mbere ibintu ninjirizagamo cyane ari public. It's like na public nashoboraga kuba nanayireka cyangwa se agashira igihe kirekire ntari kuyikora. Ikintu kinyinjiriza cyane ni private na online, nibyo binyinjiriza cyane. So rero nundi nge nakomeje gukora n'igihe bafunga private ntayishoboye online iyo narayikoraga ntago nyine akazi kanjye kigeze gahagarara samples. Bivuze ko atagize icyagabanyutse ariko ntabwo kigeze gahagarara. Wenda hari abantu benshi bakunda kureba ibintu mukora na gutyo ububyinira umuntu, sibyo? Hari nk'abantu bashobora kubifata nk'ahari uburaya, sibyo? Wowe uwo muntu wamusobanura gute, wamwumvisha gute uburyo atari uburaya, wamusobanura gute, wamwumvisha gute? Wansobanurira inda icyari cyo kugira mbashe gusubiza. Indaya ni iki? Indaya njye nzi ko ari umuntu wigurisha. Ariko njye nakubwiye ko ndi umubyinnyi. None nk'umuntu ugufata muri ubwo buryo rero wamubwira iki? Ni ikigoryo. Birahagije gutyo tu. Uramututse. Nge ndamututse. Kuko nzi ko ibintu byanjye birebwa n'abantu bakuru. Nta mwana urimo nkeneye kujya gusobanurirwa. Niba uri umuntu mukuru rero ufite mu mutwe wakora neza, utabuzemo ikintu na kimwe, ukabona umubyinnyi ukamwita indaya. Imagine, ntuzigera ubyara. Ese nubyara umwana wawe akaba umubyinnyi, azaba ari indaya? Nyine abantu ntabwo nkunda abantu bafite mu mutwe bameze nk'aho wagira ngo ntibakura ukagira ngo ni abana. Nyine ndimo ndabwira akazi kanjye ni ukubyina, bitandukanye n'uvuga ntanubigeza ngura like wenda niba ziko yaba yaranguze ubwo ndi indaya nta kibazo, ariko mu gihe ziko atigeza ngura anyita indaya ateze. Ariko ni ubushake bwabo, ururimi n'inyama yigenga cyangwa se ubwonko bwawe n'ubwawe bukoresha icyo ushaka. N'abantu numvise bavuga ngo hari umuntu gukoresha ubwonko bwe wagira ngo aratoneka. Rero ubwo bantu rero bameze nk'aho wagira ngo baratoneka ariyo bakoresheje ubwonko bwabo. Ibi ni ibintu biruhura mu mutwe. Twese hanze aha ngaha abantu twese twasashijwe no gushaka amafaranga. Abantu barimo barashaka amafaranga hano hanze. Rero ukeneye ahantu ujya kumva ngo umuntu arwaye seminaje, ngo umuntu arahuriye kubera iki. Like ukeneye kuruhura mu mutwe. Ubu uri umugore cyangwa umugabo, umuntu yumvisha ko nshobora kuba mbyinira abagabo gusa n'abagore ndababyina. Rero ni ibintu bikuruhura mu mutwe kureba dance, nyine umuntu uri kubyina sex dance, like nyine nta kindi kintu uri gutekerezaho. Buri muntu agenda agira ibintu bimuruhura mu mutwe, arureba filme, arumva imiziki, arureba umuntu uri kubyina. Rero n'ibi nabyo byanjye nkora biri mu bintu bifasha abantu kuruhura mu mutwe. Haba hari igiciro runaka ufite wenda ugenderaho cyangwa se washyizeho cyangwa biterwa? Mfite tarifu ariko ntabwo njya nyivuga online, ntabwo njya nyivuga nyine public. Ariko mfite tarifu iyo umuntu yanyandikiye uvuga ngo ushaka kureba dance zanjye ujya kuri YouTube, nitwa Fofo Dancer, Twitter nitwa Fofo Dancer, Snapchat, Instagram hose nitwa Fofo Dancer. Umva ukunze ibikorwa byanjye ushobora kunyandikira inbox, then tukavugana like nyine nkaguha tarifu ukareba ko twakorana. Iyo aho kuri izo account zose nta kuko hari abantu badakunda gukoresha Instagram, ariko cyangwa akaba ndafite na Twitter ashobora kunyandikira kuri email yanjye. Foyitire PHOEB Oyitire ubwo nyine nayemise mvuga foyibe kuko ariko nitwa Foyitire, ubwo ni PHOEITIRE gutyo bifatanye 20@gmail.com. nayo yandikira aho tukavugana. Ni ibintu byumvikana njyana. Ngira ngo ukurikiye kino kiganiro urimo kugenda ubona ko kabisa ari umukobwa uzi kuganira, umukobwa wihagazeho cyane, umukobwa usubizanya ubwenge bwinshi cyane ku buryo nyine nago wapfa kumubeshya utuntu runaka. Ngira ngo wenda nk'ubu ngubu hari nk'umuntu wakubonye akakwishimira akavuga turiya mukobwa ni mwiza cyane, uriya mukobwa se gutya na gutya. Wowe hano mu Rwanda hari umukobwa waba ufatiraho icyitegererezo cyangwa se no hanze y'u Rwanda hari umuntu wafatiraho icyitegererezo? Mu bijyanye n'ibyo nkora ya cyangwa no mu bindi wenda umuntu kwespira tu sinzi nk'umuntu se naba ndebera o like kwa kundi uvuga ngo wa muntu uvuga ati ngo ni rori mode wanjye arahari ntabwo ari mu Rwanda, ariko kuko na nta muntu nzi mu Rwanda ukora ibi bintu nkora. Rero
abarahari umukobwa umwe wa Nigeria akandi ni kinya Jamaican banitse bikirenze byata no akora nk'ibingi bya yawe aranabyigisha eh waranabyigisha utuntu twinshi ngenda menya niwe ntwigiraho kubera cyo were mu Rwanda utarabizana ngo bibe bibi kintu kiri sosiye Abraham hose kibe gihari ngo nawe utangire wigisha abantu abakobwa bagenzi bawe nabwo nabitekerezaho ariko hari nk'abanyandikira nyine nago mbishyira hanze mvuge ko nigisha ko nago ari ibintu nari natekerezaho numva ko ari ikintu nahita nkora ariko hari nk'unyandikira kambye tse uje unigisha ndamubwira nibishaka nakwigisha nkamuha nk'iminsi mba nzi ko naboneka nawe yaboneka tukahuriza mu kageze nyine nkamwigisha tu byumvikana cyane naho ijambo subscribe urarize yego tukubwire na dikubwire neze mu kinyarwanda subira mu ijambo subscribe subscribe mu kinyarwanda wewe wumva icyo jambo rivuze iki cyana cyaha ibyo bintu sinyeka ko reka nkikubaze wampeje we nanye ndakubajije kugira ko kwambwiye ko nazi icyongereza ari n'umuntu abantu benshi nawe urabizi hari amagambo menshi nyine kuyashyira mu kinyarwanda babiri kugorana kandi uyazi mu cyongereza uzi n'uburyo yakoresha muri sentence ariko nyine ukumva nyine kuyishyira mu kinyarwanda biranze ubwo rero mu magambo nzi mu kinyarwanda ubwo iryo ntago ririmo namenye icyongereza ijana ku ijana kandi ntariwe ndi umunyarwanda tuzi ko rya jambo rikunda gukoreshwa ahantu henshi cyane rikoreshwa kuri YouTube nyine se nta maze n'umusaza urimubwira ukumva arabizi kandi atari buri mpenye mu kinyarwanda ugomba kurivuga gusa niba kore subscribe ni ngombwa se mbivuge mu kinyarwanda n'ahantu h'umutuku kandi ugakanda n'inzogera urabihuhuye ndabihuhuye use ngira ngo wenda nk'umuntu nkawe ubyina byanze bikunze ubuze indirimbo nyinshi cyane sibyo hano mu Rwanda nuhe muhanzi uvuga ati kabisa uyu muhanzi yakoze indirimbo iranshimisha cyane kabisa ni indirimbo mbangomba nange kushaka nkumva nuhe muhanzi mukobwa cyangwa umuhungu uwo ari we wese the band nakai karirimbo ke uzi uburyo watuna karirimbira nago nze ko rera yamba rakareka nzanga abantu bumve ndi guko ushobora no kuduha akantu gato yakugira ngo wenda nk'umuntu ufisha uvuga ati akunda the band byanze kumuza itagira amatsiko yo kumva ati se buriya wenda yashobora kumwigana se wenda cyangwa se wenda arakarimbo kwenda yaturirimbiraho ihangane uduhaga nushaka uduhe uturongo tubiri ndirimbye imikoro ya ite naturika ntago nze amva ariko na base mba ndiho ubwo se naririmba n'indirimbo ya the band ma gusa wumve indirimbo ziwe hafi ya zose mba nziza ni ukuvuga ngo uri umufana we wa mbere ya nyine indirimbo ze ndazikunda mu minsi yashize nigeze kubona wamushyize profile yawe bishatse kuvuga yuko ari urwo rukundo rwo kuba ari umuhanzi gusa cyangwa se hari n'indi mpamvu ji ni uko ndi umufana gusa nyine ni nk'uko nawe waba ufana Knowless ukamushyira kuri profile ni ibintu bisanzwe kuri ubu ngubu rero ngira ngo wenda hari abantu benshi bari kukureba bakibaza ati se wenda uriya mukobwa se ndashaka kumubona online arimo kubyina ni ryari ufite show ya online cyangwa se kwa kundi ujyaho Instagram ukavuga ati ndi live ni ryari ufite show ya live bon najyaga nkora show zo kuri Instagram buri wa gatanu n'ubu ngubu ndazikora ariko mu buryo noneho butandukanye nashyizeho ibiciro umuntu ashobora kujya areberaho show yanjye because ibiboronkora bi like nyine nkora kugira nkora sex dance na tracking kandi turi mu Rwanda rero sex dance usabe wambare sex clothes rero ibyo byambaye Instagram bahita ku reporting so narebye ngera hari ko nago nshatse kuvuga ko ntishimiye kuba nashimisha abafana banjye kuko hari uwo ari umufana yewe n'uba ni umukiriya hari n'uba ari byose sasa bo bigeraho mbona ntago birimo biravamo gukorera kuri Instagram ndavuga nibwo aba kiraho application barishura ishira amafaranga yumva ashaka akaza kuza kureba live kwa gatanu saa tanu z'ijoro niho rero barishura kishura yamara kwishura akohereza nimero yiwe tukamwinstalaho kuri iyo application then akaza gukurikirana iyo live impamvu nabikoze nyine nayikubwiye na bahita bari reportinga Instagram yanjye na mpita mbikuraho
ubwo abatazajya babishiye bazajya bari bizo na postings zisanzwe nabandi bari kure ibintu byumvikana cyane umukobwa witwa Shadibu ngira ngo uramuzi ya ndamu ngari mwahuraho yego uraha mukobwa umufata gute wowe mu buryo bwa umufata gute umufata nimfata ngire gutera okay navuga ni umugore mbona ufite ubwenge uzi kwibeshaho nibina ariko binagaragarira buri muntu wese ndabona abaye ubuzima bwiza kandi bigaragara ko ari bwigezaho mufatiraho icyitegererezo like n'umuntu cyane cyane arakomeye muri we kandite gutyo kuko ibintu abantu benshi hanze bamuvugaho bakunda kugenda kwandika kuri chatbot ibintu byo ngibyo byinshi arabirenga agakomeza rero biramfasha nanjye nyine like mvuge ni cyaba ari nk'ikintu nabashije kumureberaho mbere yuko ninjira muri social media kuko nanjye urumva ntago bamvuga amagambo meza ariko nyine positive na negative ibyo byose nyine ko byamera kose bigomba gutuma ukomeza kuko n'undi nibyo bigwa imbaraga ko byamera kose murajya kuvuga positive cyangwa se negative byose n'ubundi yamaze kukureba just yamaze kumufana n'ubwa kwandika ibyo bigambo rero mano ambe bararenze cyangwa arakaza yego ni ryari wigeze gupostinga n'ikintu yaba video ifoto cyangwa se andi magambo kuri social media za ukoresha umuntu agacommenting ijambo rikakubabaza rikagukora ku mutima yaravu uwo muntu yaravuze ngo iki ku mwanya najya nkubona barabyandika buri munsi barabyandika buri munsi ku buryo nta hantu binkora kuko biramutse bigira ahantu binkora aka kazi nakabaye narakaretse kera okay iyo bigitangira birakugora iyo ugitangira ariko ukizemo birakugora ariko nta gina rimwe byigeze bingora ku rwego numva ko ngomba kubivamo rero amagambo yo barandika menshi ariko aronke ni ryari wigeze kugira ikirori cyangwa se wenda umunsi mukuru kuri wowe umuntu akaguha gift ikagushimisha nimba uje nagira ibirori sinzi zofuri ko ntaze njangira mane bandi kwihigira amafaranga izofuri ntago njye nzigira gift izahinda ziza mu buryo butandukanye ntago ariko ngo ikirori kibe nta kuvuga ngo ibintu by'ibirori na ntago njye ngira ibirori njyamo bandi busy nani byo ujya wikoreshereza se biheruka kera ngeze kubikora ariko nago nkibibonera umwanya kuko n'ubundi uwo munsi njya kugera ari uw'ikirori mfite abakiriya nkumva rero nta kirori cyandutira gushaka amafaranga kuri ubu ngubu rero for four dancer ni umubyinnyi gusa cyangwa se afite n'indi mirimo akora ku ruhande ndee n'umukinnyi w'amafilimi kuri ubu ngubu se filime irimo gutrading hano hanze ni iyihe urimo gukinamo uziri gutrendinga gatari na Natasha ndumva rije ngiza gakanya ziri kusohoka cyane ina security ya hari akantu se wadukiniraho wenda ubwa mbere wanze kuturirimbira wenda basi wenda aha ngaho dukinira akantu wenda wenda nko muri filime wakinnye cyangwa se nakandi kantu utekereza wenda kagaragaza ko utwika no muri filime ko nyina ndo umugome ubwo ntibirangira nkukomye oya ndemera nari ndakuvira ruhande ndagukoma nyina kantu nshaka gukina nshaka gukina nkukubita oya ni nagari ubwo buryo nyine ubwo ngomba gukina uko byagakwiye ubwo turakina ari wowe inkoma okay nta kibazo ngewe ndabyemera aho nkome kandi ntajya ngira isoni ubwo ngo ugize isoni ndumva ngize isoni zo gukina kanatekereza akantu gatoya wenda wigeze gukina kagahitinga cyangwa se akantu wowe wumva kakuri mu mutwe ushobora guhita udukinira kabisa nk'umuntu nyine akabona ko uri umwakterisi mwiza hari ari aka video kigeze gutrendinga kanjye na yaka ariko hashize igihe ambwira ati icyo gihe nyine byasaga nkaho nari mvuye like nyine filime muri Gatarina nyinamo dislike queen rero mba mvuye ngo muri rinye nkava najyayo mba ngiyeyo nagerayo nkasanga abagabo bari benshi ntari mbizi
deni bakanteraniraho kandi ntibananyishure rero ubwo ngo iyo story ubwo ndi kuyibwira ubwo Slay Queen mugenzi wanje yakakahita twumva kinjira akavuga ngengo gabagabo bane bose ngo ubwo nicyabaye deshire igiki simbizi kinyavugaga ndarire ngahita nguka nyine nkamusimbitira nambwiye ni jawane kubutwaho wereko nyine n'ibyo ugahita umukatira ngira ngo wenda kubaze filime ya Gatarina cyangwa se Natasha bashobora kujya ku mbuga zigiye zitandukanye iyo filime mwayibona hanyuma mukabonamo kino cyamamare kabisa ewa nakizi gukina bya danje ndetse kiranabyina ngira ngo wenda mu buryo bwo gusoza ni nk'iki wabwira abadukurikiye cyangwa se abadukurikiye ndetse nababonye kino kiganiro ni iki wababwira mba following bakureme ni wandemere kuri Instagram hose ni fufo dancer ajye urwose ajye kanda ho rwose handitse follower kandi ho handitse subscriber kandi ho kuri Twitter bahantu hose nyine baragenda hose wazenguruke ya iki nababwira ndabakunda bankunda none akarusho nkunda cyane abanyanga abantu barankurikirana cyane abantu babanyanga barankurikirana yari umuntu kwanga ni ugukurikiranira hafi kugira ngo amenye nambwe ugiyitera nawe ndamukunda bakore na subscribe ho hano then noneho ibintu bigende neza cyane yeah yes kabisa ngira ngo uyu munsi kwa turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane bamwita Fofo dancer ngira ngo rero wenda naho ubutaha by'umwihariko reka dusoze naho ubutaha kabisa we kwa subscribe share comment ubundi ujubone ibiganiro byacu bitwika ciao ciao.